Yesu kukugira neza imbabazi zacu n'umunezero wacu tugushimiye kandi indirimbo tugiye kwiga abana natwe tugire neza izina rya Yesu amen ya reka turebe indirimbo yitwa Neema ya Golgotha ni ya Gabi iri muri A sharp tangira nini esha kanikata ika f na esha esha na ya mi g ne c f esha ili pape alenga esha ni a f na la esha Thank you.
God bless you.